Avuze ngo iki? Ngo iki mama? Bande bande, ndakubaza. Mama. Uramenye ako kantu ni kabi. Ni ukuri ni mama. Mama, ntabwo ari njye, ntabwo ari papa barimo kuvugana. Mama wawe kwita chéri, bampereza hakirwa. Papa. Sha mwana, uzi icya tipe twari turi kumwe ejo bundi? Sha, hari abatipe, nimba navuga b'amadage byadari. Byagenze bite se kandi? Sha, umutipe urajya kumusoma ahura dukende kugwa hasi, ni umuntu mbese nyine ubona ko nta gahunda ye. Kandi n'ubwo ngo tumata pembeni. Kumucisha mu bisheke. Mu bisheke, mu bigori, mu bisheke buriya muwigire neza, kuri ibisheke bigira isukari. Sha, buriya hari ukuntu nyine abantu bose ntabwo bari kimwe, ariko hari umuntu ubona ukabona ni uwa fake kabisa. Ego. Byahatari. None kandi ubwo wasanga nta wundi urabona. Sha, nyine mbafite nka 80. Turakabya. Nyine ni 80 mwa? Mu bintu by'imitendeko. Kandi wasanga bose ari abakene nkanjye. Wapi mwana, harimo wenda niba ari nka 80, harimo nka 40 bagiye gufata nyine bafite agafaranga. Ubundi ni babiri nabo bafite ikofi itubutse. Ibyo byo kuvuga ngo Oya mwana, urumva se hari igihe mwana kimwe kigukatira, urumva ugahita ukatira yari ku kindi. babisigarana ikindi. Oya, hari igihe Umva. bigendera rimwe. Njye mbabwira, mfite umutipe hari, umva, ni igihwerahere kabisa. Uti ni igihwerahwere? Ese kandi wowe, yego. Oya, gute se uvuga ko hari igihwerahwere mwana? Ntabwo wabyumva. Nawe se ibintu by'ururapu rurenze ntabwo ajya abyumva? Wapi pe. Ko ndumva ari hatari mwana, abo bantu ujya ukunda guhura nabo wowe? Kugendana n'abagenda batagenda pembeni. Ngewe ubundi umuhungu tuvugana tukagira ikintu dupanga ni umuhungu uri sérieux, ari umuntu nyine uri romantique cyane. Bingo, bingo. Ako se n'ibiki muze? Ariko se iki? Kagira. Bingo, bingo. Nkoma agacuro zingahe? Ariko sha, ndakubaza, nkoma agacuro zingahe? Ese uragira ngo nkore iki? Uragira ngo nkore iki? Ariko hano njye nawe umunyamategeko ni ndasha. Ni wowe. Hanyuma se kurenga ku itegeko ushatse kuvuga iki? Irihe tegeko muze? Navuze ngo iki? Navuze ngo mu gitondo mu gasheshe guturutse ahangaha saa 3 zirageze, navuze ngo ifumbire imitwaro 10 hapfiriye mu gataka. Ako muze niyo. Amajerekani 10 hano, nta soni sha? Ako muze, wazashatse umugore. Ugize ngo iki? Wazashatse umugore. Urinanye ngo nshaka umugore, nakubyara iki sha? He, niko sha, nta soni sha? Nakubwiye ngo guhera uyu munsi ngezeho kukurambirwa. Umufuka ahubwo nakuvumbuye ntabyo. Ikofi nkubwira ni hahandi ugenda umuntu akakugurira, urumva, akuguriye buno buntu ngo ugende ngo agafata akakugura nka nkajya muri. Oya, burangiye konyake ntabwo nyikura. Oya, Agashampanye. Ya, aho ngaho Ariko tuzuzanya nanone cyane. Nanone iyo unyweye twinshi. Hoya mwana, nyina arazimenyereye, kereka yari umuntu widagiye, niyo usindabanye nyina aguta ibitugutu. Murafashwe, nta soni muri kugamba. Uje gukora iki? Eh? Dore aka ngaka. Utumiwe nande? Aho. Wagira ntukajye winjira mu kiganiro cyakumaze. Murakuze mbere, murakuze mbere. Murakuze, murakuze mbere. Rekuza. Uje utwiyenza mu ruhe rwego? Uje utwenza mu ruhe rwego? Njyewe urabona. Babona iki? Nibyo nkubaza. Ntuzi. Uzi? Ntuzane. Dore ukuntu. Vuga vuba, n'ubundi wavuga utavuga urakubitwa. Eh? Urabona bari bantumye umunyu, bari bantumye umunyu. Mwe muretse. Dore rere. Reka tugakubite. Singuyu. Mwana. Umunyu bari bantumye. Uri hehe? Uri Singuyu. hehe? Ntabwo nababeshya, ni ukuri singuyu isabune bari Ariko nta bantumye. kuntu iki kintu nakikorera, mwe mukajya mukubita inyuma. Eh, ahubwo Ibyo byo niyo gukubita gahunda ni uko. Gukubita noneho. Neza se tuzi. Barandongoye we! Ubonye ukuntu Yeee! uje kimeze. Barandongoye! Barandongoye we! Barandongoye abakobwa! Yuuu! Barantwaye! Ubundi nta muntu wikubita ikubita. Aho ngaho. Yewe Zariya, yewe we, ziracyarimo sha. Okay, ngo karongere. Yewe Zariya, ni umuntu ukomanze nini, ajya kureba. Yewe, ayiwe ntatewe. Yewe yewe, karibu karibu. Uraho muko? Muraho neza. Mukomere mukomere. Yego yego. Karibu karibu, nimutambuke. Yego, murakoze. Cyo tambuka. Kuko uyu muginga ari Ma inka data, turashize none. Igihe amagarike hano. Enye ako kantu ni kabi. Bande yitwa ndi umwe. Yo my baby ga. Wallahi. Noneho icyangwe. Agasuti yewe data, noneho ndebera agashati wallahi. Ubundi niwe mbogege bavuze ubundi sha. Ngaba baby turabazi murabadai. Ngimbogege inana reka nje numiwe wallahi. Ubundi ni wowe wanjye. Ubundi papa yagiye gushaka mama ari atarimo kukureba. Ninjye uzamucungura. Si ubundi baby ko warakaye. Ubundi najyaga nsa nkivugishwa utuntu nk'utu nk'utwimbwa yarembye. Wahise wumva hahiye. Ese wabaye iki? Wabaye iki? Wabitubwira yitwa ndi tubwira. Cyaza hagati aho ngaho wambaye neza. Utyo. Wambaye neza wala. Sheri wabaye iki? Ntacyo. Ese ko ndabona wabyimbye udashaka kuvuga. Nta kibazo. Nta kibazo ufite. Naho ucecekaho. Murakoze. Wicaye rwose. Amakuru. Amakuru meza. None se muzi ko nakomeje nshaka bingo nkamubura kuri telefone. Yaba yagiye he koko? Umuhungu wanjye Turashize none. cyane rwose, mwana wanjye ntabwo nzi ahantu yagiye, kuko nanjye nabyutse ndicara ndinanura ndamubura, ntabwo nzi aho yagiye. Ibyo basore rero ntabwo babimbaza, njye ndisaziye. Mwana yanjye namushatse kuva tondo kuri telefone, nagumeje nyicishamo ariko yanze. Bamushatse. Ndavuga nti reka nze ndebe ngo afite ikihe kibazo, natekereje ko wenda yaba yarwaye. Ntabwo gusa kubera ko yabyutse akagenda hari igihe akiri muzima, iby'abasore se banabibaza. Ndabizi. Ese ubu nta hantu yaba yakubwiye yaba yagiye byibuje? Njyewe umugambi nari nararanye, nari nzi ko agomba kuzinukira mu gatare ajyanye ifumbire, ntabwo nzi nimba ariho yagiye, ntabwo mbizi. Se mu gatare ubu yaba akiriyo kuva mu gitondo kugeza umugoroba koko? Ma inka Mu gatare data, se turashize none. wenda hari igihe yaba ari mu nzira ategereza. Gusa byo urabona mwiza. Baby ni ukuri kw'Imana reka nkubwire. Isezerano dufitanye ni ukutaguca inyuma, nawe urabizi. Ni ukutaguca inyuma, ahubwo nyine nkajya sibyo? Nkagukubita utuntu tw'udutoma twa danje, ariko cyaza uri mwiza pe. Ariko se ikibazo cyawe ni ukuba warakaye. Nakubeye sinigeze njya mu zindi ncege z'abakobwa. Bande ndakubaza. Naba nzijyamo nakuburanye iki? Urabizi ko ngufa. Byari imikino biravamo Bagize ibintu. n'agakobwa kaguhamagara byonyine. Samayi uramenye ako kantu ni kabi. Kampamagara Kaguhamagara byonyine. byonyine. Nanjye niyo mpamvu katampamagara. Kampamagara uzi ko ahubwo sha abakobwa iyo mufite ibihungu mutegeka gutya mwarabigize imbwa imbati ingegera. Bande yitwa ndi umwe. Uzi ko Wabitubwira. aharimo mwarafashe wari wahura n'imbwa bakonye. Uzareba imbwa iyo bayikonye. Urumva? Ntabyo ibitekerezo. Reka da yajya mu igobe ikarijyamo gute barayikora. Ugeze mu rugo iwanjye hano nibute yabura icyo kuba. Akira tukuzimanire. Nari mfite n'inyota. Wari ufite inyota. Nakubeshye, mperuka kunywa. Yewe sha, yewe, ihangane, yewe we, niba ari abasaza, ihangane. Yewe. Ese ushatse kuvuga ko nta kintu kimwe? Ihangane, ahubwo aba witahiye ubwo naza ndamubwira ko waje kumureba. Mbese umuntu ntabwo yasoma? Ba wihanganye, ba wihanganye, ba wihanganye. Yewe, ngaho muse, ngaho. Yitwa nde umwe? Watubwira yitwa nde? Reka, reka. Niherera, niherera. Baratangiye, wakitabye phone. Reka, reka. Naho ubundi bwo chérie, ni ukuri sibyo, ntabwo nakubeshya, ahubwo sinjya kukubeshya. Itaba uwo muntu, wakitabye phone. Ni mama. Uzana turebe. Uretse do, ni mama, ni mama. Inde? Mama. Shyira haut-parleur twumve uwo muntu uwo ari we. Wiki? Chérie, wavuze koko. Hey! Avuze ngwiki? Ngwiki mama? Chérie, biri kugenda. Mama. Sha, nari ngukumbuye, reka ibyo ngibyo. Ni ukuri ni mama, mama, ntabwo ari njye, ntabwo ari papa barimo kuvugana. Mama wawe kwita chérie? Ubundi dore nzi kwivugishwa ngo mama. Bampereza hakirwa. Umva na Kuki utavuga nk'umuntu tugashyukwa? Eh? Urasha. Umva, nagukubita njyewe, n'undi munsi ntuzongere kunkinisha wangegera. Ntabwo ibintu birwa bimeze nk'ibituro. Iwanyu bariya. Eh? Ma inka data, turashize none, kandi ibyari imikino bikavamo ibindi bande ndakubaza. N'undi munsi ntuzongere kumenyera wangegera, nta soni. Amazi nka data, iki se cyo kandi cyabaye? Siko shambi bimeze bite? Ako se inama nta muntu uhabara, siko sha? Umva wowe, hano nkubaze. Amayi, nturamenye ako kantu ni kabi. Uyu munyamabingo ntabwo wabuze ikibazo yagize. Ntabwo namenye ikibazo cye man, wasanga ahubwo baba bahaze man. Nese uko cyavuye ku irembo kikananirwa kugera ku rugo kandi ari hafi? Uyu munsi dushobora kwinywera isosi. Bimeze bite? Akira nteruzo tukijyane mu rugo. Iki ngiki se? Kigwa ku mbuga. Iki ngiki itega tukijyane. Mwagiye umuntu munywa umunsi ashobora nijoro. Kwinywera isosi iwawe. Terura aho hepfo. Ko mbese ndumva biba byanyweye bitabara. Kiba cyanyweye ibya yose. Aburetse nterura neza, nateruye ku myenda idakeka bakanayindi. Bande yitwa nde umwe? Ariko se muze, ntawe ufite ikihe kibazo cyo kumenaho abana amazi? Data we. Nta soni uba ufite? Nk'uru rusaza man. Muri iki gihugu cyawe buragihaye ubuyorere bwo kujya kinywa kigasinda. Burya bwose nakarabaga mu ntoki ngo ngiye gufungura, uru ni rwo rupfu mfushije. Ngaho ureba kino gihungu cyawe. None se sha? Urabona kitahataye sondogure. Byagenze gute se sha? Sosomate. Dore tugisanze mu muhanda hano rwose, cyapfuye, cyarambaraye mu mikuku. Ibi biba Ni ukutumva kwacyo. Ubu rwo burere wagihaye ko. Hanyuma data we, bebe.